Hari mu gihe ibihingwa byose byari byeze mu ishyamba, inyamaswa zabaga zari zibayeho neza, ntizari zikijya gushaka ibyo kurya ahantu kure ngo yewe byaziviramo no gufatwa babe bazishimuta mu buryo bugiye butandukanye. Muri make ubuzima bwazo bwari bworoshye cyane. Nuko rero igitondo kimwe inyamaswa zose zicaye zirimo ziganira, imwe izana igitekerezo iravuga ati ko mubona ibyo kurya ari byinshi mu ishyamba ahangaha turi, twakora iki ngo tubizigame kuko murabizi ko igihe turimo gishobora kuzasimburana n'icy'ubukonje kandi numva bitazatinda ni vuba ahangaha. Ubwo agakwavu kari kicaye inyuma aho mu nama barimo nyine baganira karazamuye kati njye numva twabirya byose tukabimara. Ubwo izi nyamaswa zahindukiranye umujinya ziravuga tumva mbese turi gutekereza uko twazigama ibizadutunga mu gihe cy'ubukonje, nawe ngo tubirye tubimare, ubwo si ubwo twaba turamiye iki? Ubwo inyamaswa zakomeje kuganira zose zemeranya gukora ikigega aho zizajya zihunika ibyo zizajya ziva guhiga, ibyo zizajya zivana mu mashyamba hagiye atandukanye, byemeza aho bizajya bijya kubibika. Gusa urukwavu ibyo ntirwabyumvaga, rurabwira ati ariko uko ni ukuvunwa n'ubusa, murajya kuvana ibiryo aho biri mubizane ngo muje kubibika, aho ni ukwivuna rwose. Ubwo rero bwarakeye mu gitondo inyamaswa zaraye zemeranije ko zigiye kujya zijya gushaka ibyo kurya zikaba zabihunika, ariko urukwavu ntirubyumva, ahubwo rwicaye aho ngaho ku kazuba, hakwiyuye ku kazuba ruri kuzireba rukavuga ati ariko pe mwaruha. Ubwo rugakomeza kureba izindi nyamaswa aho zitoye umurongo nyine zivana ibyo kurya mu mashyamba, ariko zigenda zigana aho zicumbitse nyine zigenda zibikira ibyo kurya. Ubwo agakwavu katese muracishwa n'iki koko ngo muri kuzigama, ntacyakoze mufite akazi. Ubwo iminsi yabaye myinshi, buri gitondo inyamaswa zikabyuka zijya guhiga, ariko zikabwira rwa rukwavu ati niba udashaka guhiga nk'uko natwe tubikora widuca intege basi, reka twebwe dukore ibyo tubona bidufitiye umumaro none no mu minsi iri imbere. Atugoye kubyuka bicaye hano ku zuba, niho wanagerageza ngo urebe ibyo dukora basi wumve nimba hari n'icyo byamara. Gusa urukwavu nibyo ntibyabikozwaga, ahubwo ruvunira ibiti mu matwi, niko navuga. Iminsi rero iba myinshi ariko igahimwa n'umwe. Igihe cyarageze, ibihe by'ubukonje biragera, dore ko noneho icyo gihe ikirere bwo cyari kimeze nabi cyane, kuko ubusanzwe hagwaga imvura ariko nayo ntiyatindaga, yamaraga iminsi mikeya. Ubwo muri iyo minsi haje n'imvura yari irimo igwa mu rubura. Ubwo urubura rwatangiye kugwa rukagera ubwo kuva mu gitondo kugera nimugoroba, rwa rukwavu aho ruri mu nzu rukagera rwibwira nti wenda ejo buzongera buke, wenda ejo izuba rizongera rirase, ibi bihe by'ubukonje bigiye bishire, nongere kwicarira ku zuba, nongere kwirira bitamvunnye. Urukwavu rutahunitse ikintu na kimwe, iminsi yakomeje kwiyongera narwo rutabona ibyo kurya. Rwatangiye kugerageza gushaka uko rwasohoka ngo rurebe aho rwakura ibyo kurya, ariko ntirwari bubone na hato kuko urubura rwari rwaramaze kwangiza ibintu byinshi kandi hari hanakonje cyane. Ubwo rwari rwicaye mu nzu, rwatangiye kwibuka ukuntu barubwiraga kuzigama no gukora cyane ngo ruzabone ibirutunga mu gihe cy'ubukonje, ariko igihe nyine cyari cyaramaze kurenga. Rwakomezaga gutekereza ukuntu izindi nyamaswa zimeze mu zabaga nyine, ubu ngubu rukumva ko nta nzara ihari, rukumva ko ibyo kurya bari barazigamye, bari barahunitse igihe kinini, ari byo biri kuzitunga kugeza uyu munsi. Nyuma y'iminsi rero, nyuma y'iminsi itari mike, urukwavu rutarya, dore ko rwaburaga gatoya ngo narwo rufire mu nzu. Iminsi y'ubukonje yageze gutya irarangira, ariko irangira harangiritse ibintu byinshi cyane. Impano y'umunsi: mu buzima wari ukwiye kwiga gukora cyane, kuko nta muntu n'umwe usarura icyo atigeze abiba.
urukwavu barubwiye kenshi gukora cyane, urukwavu barubwiye kenshi kugerageza kuba rwahunika rugafatanya n'abandi kugira ngo rurebe ko rwazabona ibirutunga mu minsi iri imbere, ariko ibyo ntirwabikozwaga ahubwo rwavuniraga ibiti mu matwi. Hamwe nawe rero uriko twumva, hamwe nawe kuri kino kiganiro cyacu uyu munsi, hari byinshi buriya abantu bagenda bakubwira tukoze ibi ngibi byaba ari byiza, niyo ubigenje gutya byaba ari byiza, ukabona ariko nubwo bigufitiye inyungu wowe ukumva muri wowe ufite intege nkeya, ukumva nta courage nta mbaraga ufite zo kuba wa achieving icyo kintu, zo kuba wakigeraho. Buriya hari igihe usanga iyo ngiyo yari nzira yawe yo kugira ngo ubuzima bwawe bube bwagenda neza, hari igihe usanga ariyo mahirwe yawe wari ubonye kugira ngo ubashe kuba wahindura ibintu bimwe na bimwe ku buzima bwawe, niko navuga. Urumva rero iyo ugize ukuntu ucika intege, iyo ugize ukuntu ugenda nabi mu rugendo rwo kubaka cyangwa se gushyiraho fondasiyo ku buzima bwawe, hari igihe usanga ubuzima bwawe bwose bwiyangirije, hari igihe usanga nyuma y'imyaka nk'ingahe, imyaka 2 cyangwa 3, wicaye ukavuga ati cya kintu iyo nza kuba nyikora ntabwo nari kuba meze gutya, cya kintu iyo nza kuba nyikora hari ukundi kuntu nari kumbaye, hari ubundi buzima nari kuba mfite butari ubu ngubu mfite. Rero wari ukwiye kujya ugerageza inama zose abantu bakugira, wari ukwiye kujya ugerageza kandi ntugacike intege, kuko buriya uko ukora cyane niko ugenda ubasha kugira ibindi bintu byinshi, niko ugenda ubasha kugira indi ntambwe nziza ugeraho, kandi by the time ukazareba inyuma, ukazareba ibyatambutse ukavuga ngo I'm so proud of me, ukavuga ngewe nishimiye ubwanjye, hari ikintu nabashije kugeraho, hari ikintu nabashije gukora. Reka rero nizere ko impano y'uyu munsi hari ikintu igusigiye, nizere ko impano y'uyu munsi hari isomo igusigiye. Reka mwifurize umunsi mwiza, ngena Giovanni ikora uko ishaka, naho ubutaha.